yego mata ndagira ngo nkongereho ko basanze turya ibijumba turya ibirayi duhinga amasaka twenga urwagwa ibyo bintu byose bakabica bagatangira kuduhingisha indabo inanasi ibyo niba ari ibyomoro niba ari ibiki noneho abanyarwanda bicwa n'inzara nicyo gituma abana bagwingiye urumva ko baduciye ku ndyo yacu batwambura ibishanga byo twahingagamo twashyiragamo imigozi kugira ngo tuzabone iyo dukoresha imusozi imbuto y'imyumbati barayica urumva baca imbuto baciye amateke ibintu byatungaga umunyarwanda baramuhindura none umunyarwanda usigaye ubona amagufa yarafatanye inda yarafatanye n'umugongo amagufa yanamye abana baragwingiye none se ubwo urumva baje kubaka igihugu ko baje kugisenya noneho ni ibyabo niba bari wenda ako kawunga wenda niba barakariye Bugande mu nkambi niko bazanye noneho ubu mu Rwanda niko kahindutse ntuza modeli kandi nacyo gituma bahitanye abo bacuruzi bose bahasanze b'abatutsi n'abahutu ba Kabuga ba Rwigara bose yewe nakaje guhakwa wari bagiye kubashaka nawe urabona aho bamugejeje perezida Pasiteri Bizimungu yari bagiranye abantu b'abaminisitiri kuri icyo gihe cyabo bari nta kiruta nka Charire abo bangira abanzi Rori abo bose byararangiye abantu babaye abaperezida ba Sena abaperezida ba Parlement ba Sebarenzi ba Nkusi Laurent abo bose bararangiye baribagirana sanzuburiye babasaza bo muri Ranu babandi nyine twavugaga ba Mazimpaka Patrick ba Jacques Bozagara abo bose barangije nabi nkuko na Rwigema bamutangiye akinjira mu gihugu bakahita bakuraho donc ni bwa bugegera bahunganye muri 59 muri no bari bateguye jenoside y'abanyarwanda noneho bakomwa mu nkokora nuko ababirigi ariko bayoboraga ababirigi bajya kuzana ingabo zabo muri Kongo baraza bashyiraho amategeko baraza bahagarika abicanyi bose babashyira mu nkiko baranabacira urubanza bya bindi bajya bavuga abahutu barabirukanye reka da 59 abantu bagiye mu mvuru za 59 barafashwe barafungwa bacirwa imanza ibyo ngibyo birahari imanza zirahari n'amazina n'ibihano babakata ubwo surumva kuva mu Rwanda uri umubeshyi ukina ubugegera ukagera hanze mu nkambi ugakina ubugegera warangiza ukagaruka uri mu bugegera abo mwafatanije abo bahutu bose navugaga barizinde ba Pasiteri Bizimungu bose barabagegeye donc barabatekinite barabeskurutse none ubu baraho bagaramye bonyine ngo ndi umunyarwanda ngo ndi sosindi soranu donc nibyo nicyo kintu kikugaragariza ko twagize ibyaha twakiriye abavandimwe baza ari ingegera n'ubu baracyitwara bugegera none bageze igihe bavuga bataba abanyarwanda turabarangije reka tujye gushaka abanyamahanga ubu nibo abanyamahanga nibo bagezweho ikintu cy'ubugegera cyo guhindura ikintu ubwonko bw'abanyarwanda kubacanga muri byose bakagera n'ubwo bahindura amazina y'imirenge kugira ngo ikintu cy'u Rwanda kibagirwe mu mizina yacu nta murenge uhari nta serire nta nyumbakumi nta komine byose barahindura mu kubera iki mu rwego byo kugira ngo amateka azibagirane nimba Matata yaravuye ku Gikongoro muri komine Kivu abana bacu bazakoreye amateka atazwi n'Amatata atazwi naho yakomokaga kubugegera ako kantu karakomeye nahita mboneraho umwanya wo kugira ngo bisabe nyakubahwa Premier Ministre muri guverinoma ubasaza nk'aba ngaba b'Amatata n'abandi natwe tukiriho bakeya duharanire kutazigera imirenge yacu ya Gahondo yibagirana kuko niyo mateka nirwo Rwanda rwacu rwa gakondo byanga byakunda niba Imana iturinze ibi bintu bagiye bahinduranya u Rwanda ruzasubira uko rwari rumeze nyakubahwa Premier Ministre kino ndakigusabye rwose kandi icyo kintu uzakinangire mu nama ya guverinoma nimba hari abandi babyumva kimwe nanjye mu by'ukuri yewe birandaza ishinga murakoze ni système coloniale mwibuke ko muri Kongo umujyi Kinshasa yitwaga Leopoldville ntuza Bukavu kitwa Stanleyville Lubumbashi kitwa Leopoldville etc nibyo bagaruye mu Rwanda ibyo abanyarwanda bari bazi bakazana utundi tuntu tw'utubyiniriro isibo imidugudu
ibintu by'amayeri no gukura abantu mu masambu yabo bakajya kwicirwa n'inzara mu midugudu, ibyo nita kando concentration. Kirutu n'amakomine yose agasibangana burundu. No kugira ngo tutazakora nkete ngo tumenye jenoside abo yatwaye. Yego. Kuko biriya bishyashya badavuga ati abo bantu ntabwo babagaho, ako gasozi ntikabagaho, iyo serire ntiyabagaho, iyo komine ntiyabagaho. Niyo mayeri nibyo y'ubugegera bw'ababundi bwo guhisha n'ubwicanyi bakoze no guhisha ibya jenoside. Kuko amateka ya jenoside ntibavuga ngo uzayandika urimo gusisibiranya ko abantu bapfuye ku mirenge, abahutu bari bapfuye hano, abatutsi bari bapfuye hano, amasambu yabo, ibyo byose barabivanga, bateranya amasambu, bakura abantu ku misozi bajya kubapakira mu midugudu aho barimo kwicwa n'inzara, abana bakagwingira bikaba rwaserera.